Nyagasani Yezu n'abane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Abigishwa bari bavuye Emawusi batekereza ba 11 na bagenzi babo bandi uko byagenze mu nzira n'uburyo bamumenye amanyura umugati. Igihe bakivuga ibyo, Yesu ubwe abanguye ahagaze hagati yabo, arababwira ati nimugire amahoro. Barakangarana bashya ubwoba bakeka ko babonye umuzimu. Nuko arababwira ati ubwo bwoba bwose mufite n'ubwiki, kandi mutewe n'iki gushidikanya mu mitima yanyu? Nimurebe ibiganza n'ibirenge byanjye, ni jyewe ubwanjye. Nimunkoreho maze mumenye ko umuzimu atagira umubiri cyangwa amagufwa nk'uko muruzi mbifite. Avuga ibyo abereka ibiganza n'ibirenge bye. Uko bakamazwe n'ibyishimo ntibanyurwa, baba abo gutangara gusa. Noneho arababwira ati hari icyo kurya mufite hano? Bamuhereza igice cy'ifi yokeje. Aracyakira akirira imbere yabo. Nuko arababwira ati ibyo nibyo nababwiraga nkiri kumwe namwe, ni ngombwa ko huzuzwa ibingerekeyeho byose byanditswe mu mategeko ya Musa, mu bitabo by'abahanuzi no muri Zaburi. Ahera ko ahugura ubwenge bwabo ngo bajye bumva ibyanditswe. Maze arababwira ati handitswe ko Kristo agomba kubabara, maze ku munsi wa gatatu akazuka mu bapfuye, kandi kuhereye i Yerusalemu abantu bo mu mahanga yose bagomba kwigishwa mu izina rye ibyerekeye ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Ibyo nimwe bagabo bashinzwe kubihamya. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Izuka rya Yezu Kristu riracyabereye abigishwa be, intumwa ze zirimo, ziracyarababereye ihurizo rikomeye kuryumva. Nubwo agenda biyereka, ariko kumva icyo kintu, kumva iryo yobera biracyabakomereye. Niyo mpamvu rero Yezu akomeza nawe kubiyereka kugira ngo abafashe kumva koko ko yazutse, kandi ko uko kuzuka atari ibintu byituye aho ngaho gusa, ahubwo hari aho byari bishingiye. Akomeje kubiyereka akababonekera. Twumvise ejo ukuntu yabonekeye abari bamaze gucika intege, bisubiriye iwabo, bisubiriye mu byabo, bagiye Emawusi, akabegera akajyana nabo, akabasobanurira ibyanditswe bitagatifu, abasobanurira ibyari bimwerekeyeho mu ijambo ry'Imana bari bazi neza. Nabwo ntibasobanukirwa kugeza igihe bumvaga bafite ibineza neza mu mitima yabo, igihe yababwiraga abasobanurira ibimwerekeyeho, ariko bakaza guhumuka mu imanyura ry'umugati. Igihe bahumutse, agira gutya imbere yabo, aragenda, baramubura, ariko bamaze kumwumva neza, banamumenye. Ibyo nabyo ntabwo babyihereranye, bahise basubira inyuma, bajya kubwira intumwa n'abandi bari kumwe nazo ibyabaye uko byabagendekeye, bati natwe noneho twamwiboneye. Baza mbese guhamya ibyo Mariya Madalena yari yababwiye, uko Yezu Kristu yamubonye ko yazutse. Ariko igihe bari bakibivuga, bakisobanurira bagenzi babo, nabwo batarumva neza. Yezu yarabizi ko batari bubyumve neza, agaruka hagati yabo. Bamubona ahagaze hagati yabo, adakinguye umuryango w'aho bari bikingiranye kubera ubwoba. Bari bafite ubwoba bwinshi, ubwoba bari baratewe n'uburyo Yezu Kristu yishwe, nabo bakumva yuko ari rwo rubategereje. Ariko Yezu Kristu nta gufungura imiryango ngo bumve imiryango ikaka, babona ari hagati yabo, barushaho kugira ubwoba. Nibwo rero ikintu cya mbere ababwira, indamukanyo ababwira ati nimugire amahoro. Yari azi ko bayakeneye amahoro mu mutima wabo,
ayo mahoro bari bayakeneye kugira ngo babashe gusobanukirwa n'iryo jambo ry'Imana, babashe gusobanukirwa n'uko kuzuka kwa Yesu Kristo, ariko bazajye n'imbaraga zo kubyamamaza. Ayo mahoro ahora akenewe kuri buri wese, ahora natwe duhora tuyakeneye mu mutima wacu, kugira ngo tubashe kubaho dukurikije ukwemera kwacu, dukurikije ibyo twemera, kandi natwe ibyo twemera kugira ngo tubashe kubitangariza no kubigeza ku bandi bataramenya ibyo byiza by'ukwemera kwacu. Yesu Kristo rero abona umwanya wo kubigisha, akabigisha bundi bushya, ahereye cyane cyane ku ijambo ry'Imana. Burya ku mukristo ijambo ry'Imana niyo soko ya mbere ashobora gukuramo ibyerekeye Imana. Yabikura hese handi ko aho ngaho hariho iryo banga ry'Imana riri. Mu ijambo ry'Imana niho hari amateka yose y'umubano w'Imana n'abantu, niho hari amateka yo gutorwa kw'abantu, niho hari ikintu cyose gishobora kutubwira uko Imana yabanye n'abantu. Niyo mpamvu rero nawe abasobanurira uko byagenze, uko gupfa no kuzuka kwe byari byanditswe, babisoma babizi ariko batarabyumva ngo babyiyumvishe nabo mu bwenge bwabo, mu mutima wabo. Ivanjiri rero itubwira yuko yagize gutya ahumura ubwenge bwabo kugira ngo basobanukirwe n'ibyanditswe bitagatifu, kandi ababwira ko ibyo bari basanzwe basoma bemera mu bahanuzi, mu bitabo bya Musa, mu bahanuzi ndetse no muri Zaburi, ni ukuvuga hahandi nk'Abayisiraheli hose bumvaga ko ariho Imana ibabwirira, ibyanditswe byose ari we byavugaga. Byasabaga rero ko abibabwira kugira ngo bumve, bagire imyumvire mishya y'iryo jambo ry'Imana. Ubwo rero nibwo yaberetse ko urupfu yapfuye ku musaraba rutari iherezo, ahubwo rwari intangiriro y'ibihe bishyashya. Iyo urebye usanga Yesu asa n'usubira none ku ntangiriro igihe yabatoraga mu myaka 3 yari ishize, ukabona atangiye bundi bushyashya kugira ngo bumve noneho uko kuzuka kwa Yesu Kristo, Yesu bari kumwe uwo ari we, ari Yesu mushya kuri bo, ariko atari umuzimu, ari Yesu muzima. Yesu rero aza kwisobanura, abereka ibiganza bye kugira ngo barebe ko ari we koko, aho bamushinze imisumari abereka ko ari we, ko atari undi. Aranabibabwira ati ni njyewe. Hanyuma babona kwemera, ariko ngo barushaho gutangara gusa, ngo bagomba mu gutangara. Ni byiza gutangarira Imana, gutangarira ibyiza by'Imana, ariko hirya yo gutangara tugomba kwemera. Tugomba guhera mu gutangara gusa, tugomba kwemera. Yesu arabereka ibiganza bye, ni ikiganza aha buri wese kugira ngo ajyane nawe muri rwa rugendo rw'ukwemera guke dufite. Araduha ikiganza kugira ngo duterane intambwe nawe mu kwemera guke kwacu. Ntabwo aduhutaza, ntago ahutaza umuntu utemera bihagije, ahubwo agendana nawe buhoro buhoro nk'uko yabigenje kuri aba bigishwa be. Ntabwo ashaka kugaragaza ko ikuzo rye ari ryo rihambaye kurusha ibindi, ahubwo aragaragaza ko ikuzo rye ryo kuzuka ari ryandi rizamura muntu, rikamuzamura mu bwenge, rikamuzamura mu mutima, rikamuzamura mu kwemera. Yesu aragaragaza yuko nubwo batazi ko ahari, ariko we ahari. Kangahe se bakristo bavandimwe, natwe turi mu magorwa twumva ko Imana itari kumwe natwe. Ntikeneye rero yuko ubyumva ku mubiri wawe, ku myumvire yawe. Imana ntikeneye kubyumva, ahubwo y'ibihari wowe usobanukirwa ari uko umaze kuyibona mu buzima bwawe. Ese mu buzima bwacu tujya tuzirikana ko duhura n'Imana mu rugendo rwacu rw'imbere mu mutima, urugendo rwacu rw'ukwemera, tujya tubona ko duhura n'Imana? Ubundi twakagombye aho turi hose kuba twavuga tuti nyamara igihe iki n'iki nahuye n'Imana,
narayibonye yaranyiyeretse ukabihamya. Nibyo avuga ati ibyo byose rero ni mwebwe mukwiye kubihamya, nk'uko Petero twamwumvise mu isomo rya mbere ahamya ibyo yize kuri Yesu Kristo, ahamya ibyo yabonye kuri Yesu Kristo, abihamya kandi ashimangira ko Yesu Kristo ari we mukiza, wa wundi abatware bari barabambye ku musaraba bakamwica, ariko abivuga atari ukubacira urubanza, ahubwo avuga ati ni muri ubwo bujiji. Nyuma y'ubujiji rero, aho bari bamaze kubona igitangaza Yesu yari akoze, bagombaga guhamagarirwa kwemera, bakemera Yesu Kristo. Ntabwo rero natwe bavandimwe tugomba guheranwa n'ubujiji kandi Yesu Kristo atwigaragariza umunsi ku wundi, ahubwo dusabe imbaraga za Roho Mutagatifu kugira ngo natwe tube abahamya ba Yesu Kristo, nk'uko abivuga abibwira ababigishwa be, avuga yuko ari bo bahamya, ari bo bagomba guhamya ibimwerekeyeho, ko abantu bose bagomba gushaka umukiro mu izina rya Yesu Kristo n'ibyerekeye kwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Ubutumwa Yesu aduha ni ubutumwa bworoshye cyane, ari ukubwakira mu buzima bwacu twebwe no kubamo, ndetse ari no kubugeza ku bandi. Ivanjiri irangiza ivuga ngo ibyo nimwe bagabo bashinzwe kubihamya, ni twebwe dushinzwe kubihamya, twebwe abakristo, twebwe abemera. Roho Mutagatifu rero atuyobore, abane natwe uko kwemera ntitukwihererane, ahubwo tukugeze no kuri bagenzi bacu.